Zimwe mu ngingo turi buganire uyu munsi, turagaruka ku kibazo cy'umutekano muke ku ntambara ya RDF M23 AFC ya Colonel Nanga ikorana na RDF. Intambara ya Kagame yashoje ku banyagihugu bo mu burasirazuba bwa Congo. Iyi ni ingingo bagenzi bacu dukorana bari mu karere k'imirwano bahora batuganiriza. Muri iyi minsi imirwano yongeye kubura hagati ya VDP wa Zalendo, aho barwana na RDF mu bice bitandukanye muri Nord Kivu. Nk'uko mubizi rero, Radita ukaba ijya ahantu hari imirwano kugira ngo ibageze amakuru y'impamo afatika. Muri aka kanya rero tukaba turi kumwe n'umwe mu bajenerali b'abazalendo yitwa Gentil Tungane, akaba ari umwe mu bazalendo bakomeye bayoboye urugamba. Muri iyi minsi aravugwa ko arimo gukubita ziriya nyeshyamba za M23 AFC RDF mu bice bitandukanye, aho agenda abavana muri pozisiyo zabo, aho RDF barimo gupfa ari benshi mu bice bitandukanye. Bikaba bineje kwakira rero General Tungane Gentil kuri Radita avuka. General, ndagira ngo ngushimire kandi kuba wemeye kuvugana n'itangazamakuru. Mbanzi neza ko muri ku rugamba, ndagira ngo ubansuze abatwumva mbere yuko tuganira ku ngingo zitandukanye, aho uyoboye urugamba mu bice bitandukanye. Yego, murakoze, turabasuhukije mwese, mukomere kandi. Urakoze cyane, ni njye ugushimiye, kandi nongere nshimire bagenzi banjye dufatanya mu karere k'imirwano kuba babashe kuorganiza ko kino kiganiro kiba. Muri iki cyumweru cyangwa mu minsi igera ku icumi, izina ryawe riravugwa mu binyamakuru bitandukanye, aho urimo kugenda urwana na RDF nyuma yaho FARDC yivuga ko irimo kobserva CSRF. Kubera iki wowe ukomeje imirwano, kandi tukumva mu makuru atangazwa na Kinshasa bavuga yuko FARDC icyobserva CSRF, ariko mu bice ahantu urwana ukomeje kugenda wigarura ibice bitandukanye byari mu maboko y'ingabo za RDF M23 AFC? Mwadusobanurira mu bice bimaze iminsi murwanamo, n'impamvu ki wowe bigaragara ko ukomeje imirwano utitaye ku bitangazwa na Les Accords de Rwanda yo gushyira mu bikorwa ceasefire cyangwa agahenge? Wana journaliste twarwaniraga aho bita Muheto Rushangi ujya Karongi, aho hose ni iwacu. Impamvu tutita kw'izo gahunda zabo
Nimamvu ko twe wacu ntabwo dushobora kwicara kandi turi kubona ari kutwaka ubutaka bwacu. N'abantu bamaze iminsi babesha bafite bwabo bandi bwabo basanzwe bakoresha bagenda babesha ngo bari muri CCLF ejo mu gitondo bagafata hamwe bagafata n'ahandi. Ubwo twe ntabwo dushobora kubyihanganira, niyo mpamvu tunakomeje kurwana, naho babijyamo twe tuzanakomeza kurwana nta kibazo dufite. Reka tugarukeho mu mazi minsi mu Rwanda warukomboje muri muheto n'ahandi. Ubu twavuga yuko muri zo lokalite zose zikontrolwa na Wazalendo, pozisiyo za RDF zaba zarimukiye hehe? Kuko mu binyamakuru dusoma yuko hapfuye abantu benshi cyane. Ubu twavuga yuko murarwanira he, muteganiye hehe n'abasirikare ba Leta y'u Rwanda? Ubu bari mu ruhande rwa Nyamitaba no kuzamuka za Kawusa. Nyamitaba kuzamuka Kawusa, kuko intambara mu masimi y'u Rwanda igiye kumara iminsi irenga 10, nk'uko nabivugaga media ari nyiza abakongomani zivuga pozisiyo zawe n'uko wagiye woorganize ibitero. Imbaraga Wazalendo zikurahe ku buryo ishobora kuderoja RDF mukigarurira ibice bitandukanye nk'uko nari maze kubivuga? Nyakubaye imbaraga turazifite, nta tuzibuze, dufite ubushobozi, turafite abasore kandi turafite n'Imana, kuko duharanira ibyacu tugenda imbere, ibyo byose turabifite. Abasore turababona, namwe tuzi ko mufite ubushobozi, ariko ndagira ngo ubisobanure wenda kugira ngo ababyumva bumve impamvu ki Wazalendo yongereye imbaraga muri iyi minsi kandi bigaragara kuri tele ko RDF irimo gutsindwa. Twagaruka inyuma tukavuga tuti niba Wazalendo ifite imbaraga tuzabona ibikorwa byeruye mu bice bitandukanye aho nyine RDF yagiye ifata, kuko bavuga ibice bya Masisi, za Rutshuru n'ahandi hatandukanye. Aho hose muri gahunda yanyu wenda ni sekere za gisirikare za Wazalendo, mubona muzatangira ryari kugira ngo hose abaturage bavuye mu byabo babashe kubona yuko Wazalendo ari kikora, babashe no gusubira mu byabo? Icyo ni igihe nyakuba mudashobora kumenya, tudashobora no kubabwira, kuko isaha ku isaha twe turitegemeye kandi turiteguye, na n'ubu ntabwo turabireka. N'ejo mu gatondo urashobora kumva twafashe n'ahandi, kuko turacyafite imbaraga. None Generali Jean Titungane, nk'uko navugaga ni izina ryarimo rinagaruka, experience yo kurwana kinyeshyamba cyangwa nk'uko abantu bajya bavuga bati Wazalendo irwana nk'intambara ya Amerika na Vietnam, wagaruka ku rundi ruhande ukumva Leta ya Kigali iravuga yuko muri Leza Col de Rwanda bagomba gusenya umutwe wa FDR kandi bakavuga yuko utatandukanya FDR na Wazalendo. Biriya bitangazwa Leta y'u Rwanda ko Wazalendo nayo igomba gusenywa, mwe mubyakira mute nk'abakongomani mu Rwanda gakondo yanyu? Bwana journaliste, twe ntabwo ibyo tubiha agaciro, kuko tuzi iminsi abo bahiga ni twewe. Iyo bavuga ngo baradusenya, ntabwo turi inkoko bazaza gusenya ngo bafate nk'uko biboneye, bazanasanga duhagaze nk'abagabo kandi turiyashimiye. Generali Gentil, nanone kuri ibi birebana n'aho imirwano igenda ibera, kuko tuba tubona nanone twumva tubisoma mu itangazamakuru tubwira ngo RDF irimo iraramforusa izana ingabo zitandukanye ku butaka bwa Congo, aho twumva amakamyo n'amakamyo atandukanye agenda aturuka mu Rwanda aza kuramforsa za pozisiyo zimwe zitandukanye za RDF. Ibyo mubibona, mubona iyi ntambara ishobora gushyirwaho iherezo mu Rwanda nabo, cyangwa mubona amasezerano ndetse na dialogue ya Rwanda aribyo bishobora gutanga ituze bigahagarika izi ntambara? Kuko RDF ikomeje kwipositioninga, ikomeje kubona ramforo ziba mu Rwanda, kandi amakuru nimwe muyatangaza iyo mubonye uko Kigali igenda iramforosa pozisiyo zabo, mwe mubona igisubizo kirambye kizaba intambara cyangwa gishobora guturuka mu biganiro bya Rwanda? Ibyo twe ntabwo bidutera ubwoba nta na gake. Iyo baje ubwo biradushimisha, kuko ugiye gukubita igiti mu mavoko ugakubita mu giti ahantu hari amavoka menshi ahitaho ubukari menshi. Ndagira ngo iyo baje batubutse niho tubakubita neza n'ibintu bikagenda neza, kandi iyo tubapunguza tuba twipunguriza ku kiraka cyo dufite cy'ejo hazaza. Nta bibazo dufite kwabo ngabo baza kabisa, tuba tubiteguye na n'ubu turabiteze, umunsi wose baza tugira ngo tubapungurize aha ngaha hafi.
icyo muvuga mu murabitezi kandi ibi nabyo byagaragaza ko imbaraga wa Zalendo ifite abantu bataramenya uburemere bwazo niyo mpamvu tuba tubibaza kugira ngo twumve uko muhagaze muri ibyo mwari bishize mwagiye mu Rwanda ahantu batandukanye hari urugamba rwabaye hariya muri Bwerimana bwavuzweho cyane izi ni nye defro zabaye isibaniro muri iyi minsi kandi abantu bagashimangira yuko aba RDF bahaguye ari benshi iyo mumaze kurwana mushaka gukora estimation yabo mwafashe ku rugamba cyangwa bahaguye niba ari cyo mwadutangariza mukatubwira ingano y'abantu bafatiye ku rugamba cyangwa baguye aho ngaho iyo mumaze kubafata cyane rwose barapfa kandi benshi sinabake turabakurikira kuko aho baca hose ni iwacu nabo bari kumwe nabo ni nabacu tuba turi gukurikira kuko niba isaha kusa baduhereza amakuru rero turabafite benshi ugerageje naho ngaho uze hejuru ya za Minova aherutse gupfa batari munsi ya 13 inkomere niwareba zirarenga ufate mu rugero igice cya Muheto hapfuye abakapiteni abayobozi bagera muri 3 n'intumbi nyinshi barazitaye mugabo nkubwiye ko ibyabo ni birebire turabakurikira benshi abo twishe ubu ngubu ntiwabara kuko aha ariho hose turi kubica nta mikino dufite kabisa hariya muri Bwerimana impamvu magaruka cyane hagarutsweho kandi wareba ibyandikwa n'ibivugwa abantu bakibaza ukuntu Wazalendo ivuga ko yisha ba RDF benshi cyane abantu bakibaza bati izo mbaraga n'ubushobozi Wazalendo zikuraye ko bamaze kutubwira yuko mufite abasore mufite ubushobozi ubwo ni ubushobozi nyine navuga bw'ibikoresho kandi mukaba mufite recruitment y'abasore babasha kugana urugamba rwo kugira ngo barwanire gakondo yabo abadeplace de guerre nabo bagenda bavuga ko bafite icyizere cyo kubazasubira mu byabo nyuma yaho nyine Wazalendo yabimaze kugira icyo ikora ahangaga se shaka kwimplika FARDC kuko muri communique tubona yuko FARDC tubwira ko yo observer CCRF kandi tuziko neza nanone i Rwanda muri Angola Kigali ivuga yuko nta ihuriye na M23 AFC nanga na garuka ku rundi ruhande mu makuru numva nkumva n'abazalendo bavuga bati natwe nta uduhuriye na leta twe turarwanira gakondo yacu izi message ko zaba zisa nkaho intambara igiye gukomera niba Kigali ivuga iti ntawe muriye na FC M23 ukumva na Wazalendo bavuga bati natwe turarwanira gakondo yacu leta nikomeze ikore CCRF yayo ariko twe turakomeza turwanira ubutaka bwacu General Gentil bisa nkaho intambara igiye gufata indi ntera nibyo koko irafata indi ntera kuko ntabwo dushobora kubyihanganira kundi azayinjira muri gakondo yacu ni bidashoboka nkuko u Rwanda rubivuga ko nago rutari mu ibyo ngibyo natwe ntago tuba mu bya FARDC kuko bo ntibitaye kubyacu byo turi kuko dufite akahoro katurenze ibo ntibakazi kandi si ubu gatangiye kamaze igihe kirekire ubwo rero natwe ntidushobora kubyitaho ni ngombwa ko tugomya gukora mu gihe nabo batakibyemera natwe duhumye dukore mpaka dusubirane iwacu byanga byakunda hari ikibazo kigaruka kenshi tuvuga tuti leta y'u Rwanda yiba amabuye y'agaciro ava mu birombe baba barafashe ikontrolwa na RDF ubushize twabonye amatangazo avuga yuko hari na uwo butegetsi bwa Kinshasa cyangwa bwa Goma bwafatiye igoma ingano y'amabuye y'agaciro yagiye kwerekeza mu Rwanda ubu mugenga tuganira amakuru avuga iki muri zone zikontrolwa na RDF 23 certu mu birombe aho bacukura informasiyo mubona zaba zivuga iki kugira ngo tunarebe ko iyi ntambara nk'uko bavuga bati ihuye n'amabuye y'agaciro nkamwe mu Rwanda aho ikintu kirebana n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ajya mu Rwanda hari kimwe mvuga mwakitubwiraho nk'uko koko mubivuga nuko mubyumva na niko kuri kuko nta kindi cyabazanye ni ukwiba ubutaka bwa Kongo ugeranije muri rubaya bazanye amamashini niyo arimo gukora nta kindi barimo gukora ukurikiye cyane amakuru dufite ni uko abanyarwanda bose ubu nibo bari muri rubaya ubirukanye abakongomani nta mukongomani ukigerayo urumva ko nta kindi cyabazanye nari amabuye ya Kongo na niyo barimo gushakisha amakuru dufite ni uko ubungubu imari zacu ubu n'ahandi zije ziri kwinjira mu Rwanda
ibyo nitwashobora kubyihanganira ngo bagonye bajyane ibyacu kandi turukureba niyo mpamvu tudashobora kwihanganana n'ubu CSRF tugomya gukora kugira ngo ture kutugaruzi wacu n'ajanti icyo ni kintu gikomeye cyane kuko abantu baribaza bati turashaka kubona FARDC wazalendo yongera kwigarurira ziriya zone z'amabuye y'agaciro kuko RDF zimara igihe kirekire kandi mu kuranfosa position nibyo tugenda twumva hirya no hino noneho reka turebe ikibazo kirebana na message zivugwa yuko abavuga ikinyarwanda muri Nord Kivu na Sud Kivu bibasirwa iyi message leta ya Kigali ikomeza gushyira muri public ivuga yuko intambara idashobora kurangizwa nuko abahungiye mu Rwanda batahuka gusa muri Congo ahubwo bumva yuko imiyoborere ya Kivu ya ruguru na Kivu y'amajyepfo igomba guhinduka siritu abafite inkomoko y'abavuga ikinyarwanda bagahabwa ubushobozi bwo kwigenera imiyoborere yabo ndagira ngo tukibaze tukiganireho ku bintu bya xenophobie ibintu message z'urwango cyangwa message de yene bavuga zaba zikorerwa abavuga ikinyarwanda nawe turimo turaganira mu kinyarwanda tanga ishusho ngari uko kino kibazo kibona kuri pretext zitangwa na leta ya Kigali njye uko mbibona si ukuvuga ngo bahiga FDLR ahubwo FDLR ni twewe kuko twewe ni iminsi tumaze twavukiye aha muri Congo FDLR sinyibona uretse nyine yangenga bitekerezo yabo basanzwe bafite kandi ubu batangiye kuduhiga ndagira ngo guhera 94 baraduhize badusangana none baraje badusangana none nanga muri Congo ibyo bakoze murabizi si ubwa mbere mubyumva rero iminsi baduhiga subu ni intambara ubona nta bandi kenera nani twewe iyo bari kuvuga ibyo ngibyo nge ndabona nta wundi wabashaka ubwo rero iyo umuntu agushaka nawe ufite imbaraga uhitamo kumushaka mwese mugahure na mukarwana mugomba kurwana nyine kubera ko leta y'u Rwanda yitwaza izo mvugo zivuga ngo abavuga ikinyarwanda barabangamiwe kandi bangabangamiwe n'andi moko atandukanye muri Kivu zombi tuzi neza ko muri iki Kivu y'amajyepfo hariya mu misozi miremire hari twirwaneho nayo ifite ibirwanisho igerageza kuvuga ngo nayo irarwanira gakondo yabo no guproteja abanyamurenge mu majyaruguru intambara zimaze igihe kirekire ntabwo ari z'uyu munsi nk'uko urabivuze ati guhera muri 94 ubwo ni ukuvuga ko igihe impunzi abahutu zahungiraga muri Congo tubona intambara 96 iza yishe abantu miliyoni na miliyoni nahoze ndeba perezida wa Asamblee Vitali Kamere yongera kwibutsa ikinshasa uyu munsi ati hari 10 miliyoni de moro z'izi ntambara ariko nanone ikibazo nakubazaga ni ikibazo kivuga kiti izi message zivugwa yuko abavuga ikinyarwanda babibasirwa nawe turimo turaganira mu kinyarwanda eske nawe waba wibasirwa cyangwa ni message gusa Kigali izana kugira ngo iyobye ikomeze ikore gahunda zayo ariko ibyo bavuga nta kuri kurimo izi message avuga z'urwango zo kwibasira abavuga ikinyarwanda akenshi bashaka kuvuga abatutsi kuko nzi neza ko hari n'abahutu n'andi moko atandukanye nkawe w'umujenerali uri aho ngaho gerageza ugitangaho umucyo kugira ngo abatwumva bumve nk'umuntu wibereye kuri tere we ukagisobanura ibyo ni ukubesha cyane kuko abavuga ururimi rw'ikinyarwanda abavuga ururimi rw'igihutu turanga turi benshi sinanje gusa hariho benshi cyane iyo ngibyo rero ni ibinyoma bashatse gukoresha ngo baribasirwa ni ukubesha ukurikiranye usanga ni imitwe yo kugira ngo batunyage ubutaka nta bindi abo ngubu mbona ari ibinyoma byinshi bakoresha kuko iyo baza kwibasira abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ntabwo ubu twe tuba turi aha ngaha hanyuma twe turwanira iki ibyo ni ibinyoma baba bari gukoresha ni ibinyoma bya Kagame General Gentil ubu ngubu muri UKD hari inama yabereye i Rwanda muri Angola yagira ngo ifinalize inama yari yakozwe n'aba chef de renseignement irova ku Gisenyi kugira ngo bumvikane kuri neutralisation nyine y'abarwanyi ba FDL bavugwa bari mu bice bitandukanye inama ntacyo yagezeho bite nuko ministre y'ububanyi n'amahanga Teresa yarejese ibyari byemejwe hagati mu nama y'abashinzwe iperereza abantu bakagaruka babaza bati eske twavuga yuko ibyemerejwe mu nama y'abashinzwe iperereza byagera mu nama ministre y'ububanyi n'amahanga akabyanga ikintu kitwa iperereza n'ikintu gikomeye cyane nubwo ko ngari kiravuga iti aho leta y'u Rwanda ivuga hari aba FDL
hari mu maboko ya RDF ndagira ngo numve nawe ukibitekerezaho kuko nuguru mu rwanyi ku rugamba ubukurikirana n'inzira ya politike n'ibiganiro no gukorwa hagati y'abanyapolitike ministre w'ubanyi n'amahanga ba Kongo n'u Rwanda ibyo bintu babaganira wowe ugifata umwanya ngo ubitekerezeho cyangwa uravuga uti twe turaguma ku by'urugamba ibyo twe ntago bitureba nibyo koko tuba dukurikira kuko ntaho twarwana intambara tutari gukurikiraho zigeze iyo bavuze ngo bajya gukurikirana FDLR na nta wundi baba bari gukurikirana njyewe no mu turi muri Kongo ubwo rero yanakagombye kubirejeta kuko ni ngombwa ko ibyo bavuga yabonye ari ibinyoma kandi natwe tubibonamwe ibinyoma natwe nitwakagombye kubyemera na rimwe niba leta ya Kongo yari yemeye ko izashyira mu bikorwa nyine ibyo leta y'u Rwanda yayitungiraga agatoki uyu minisitiri w'ububanyi n'amahanga akavuga ati ndabireje se ni ukuvuga yuko nyine ikibazo cy'iyi ntambara nk'uko yabivugaga gishobora kuba gikomeye cyane ahubwo tugiye kubona ikindi gice cya kabiri cyangwa cya gatatu kuko ntabwo twari twakabona aho inzego zishinzwe ransenyuma zemeranywe ibintu minisitiri akaza akabihakana avuga nyine nagira ngo numve niba mubikurikira ariko ndumva nta kindi kibazo nakikubazaho kuko tuzabireba tumaze kureba ikizaba cyavuyemo kugeza kuri isaha nta tangazo twabonye abese baratashye ndagira ngo mu gusoza tugaruke ku kibazo kirebana n'ubu bwicanyi RDF igenda ikorera mu bice bitandukanye aho baba bafashe nk'iyo ureba izi mpunzi zirenga miliyoni zirindwi z'amakambi ubuhamya zitanga tukareba n'ubutumwa butangwa iyo bagiye gushyingura bariya baba bishwe na RDF ubu bwicanyi bukorwa na RDF muri Congo ubona bugamije iki ese ni ugusemateri gusa kugira ngo abaturage bave muri zone bafashe cyangwa hari ikindi wowe ubona kubera ko abantu bibaza impamvu ki RDF yaba yica abaturage mu bice agiye ifata hari za force commune n'abandi bakagenda bahunga ariko tukabona Colonel Nanga tubeshya tubwira ati aba déplacés de guerre barataha ku bwinshi basubiye mu bice dukontrola icyonzi cyo nkurikiranye ubu bwicanyi nta kindi nta mugambi gundi bafite uretse gutsembatsemba abahutu bari muri Congo bavuga ururimi rw'igihutu nta kindi nta niwo mugambi bagamije bagira ngo batumanze batumareho kuko nta wundi mugambi baradufitiye n'uwo nguwo kandi iyo ubibonye usanga ari ibintu bibabaje ubugeze nk'ahangaha hafi yaho turi urabona abantu barwaye bwaki abantu barwaye za malaria zarabatwaye zirimo zirashaka kubica bitewe n'ihari mbi bavanywe mu byabo abandi niware ubungubu ugereranije ahangaha bamaze kwica abalidere benshi b'abahutu ese uwo muntu uvuga ngo agwanira umuhutu hanyuma akamwica urumva agamije iki sitsembatsemba akeneye kugira ngo yongere atumare nk'uko asanzwe atumara icyo ni ikintu kibabaje cyane ntabwo dushobora kukihanganira niyo mpamvu ubona imitima yacu yamaze kwinangira tukabiyahuraho byanga byakunda niba numva neza uravuga ngo baribasira abahutu kandi barica abalideri b'abahutu ubwo waruvuze uti tuvuga igihutu hari n'abatutsi numva bavuga ngo bavuga ikinyemera abo bantu bose bafite resistance kuri RDF mubasha gukorana na muti kuko nkubunkurikira ibivugwa na mugenzi wanjye Serge Muheto avuga ati twe tuvuga ikinyemera kandi dufite resistance contre RDF na leta y'u Rwanda ntituzemera yuko baza kudukoloniza nk'icyo ni igice cy'abatutsi wenda wambwira uti nabwo barica abahutu abatutsi batavuga rumwe nabo bo babarebera izuba cyangwa bo ntibabakoraho ndagira ngo numve iyo bigeze ku batutsi kandi nabo nzi ko bahari batemera izi ntambara bigenda bite iyo bageze mu bice bakontrola abo nabo baba barakara abahutu mu bandi kuko iyo bageze kwa bo ngabo babona ko ari abantu batagira ubwenge urazi ko nibo bantu biyemera ko bazi ubwenge bwinshi iyo umuntu afashe akavuga ati ntabwo nkeneye ubwenge bw'umuhutu ahubwo nyene ntabwo akeneye ubwenge akenera imbaraga ze urumva ko uwo waba atari kugenda ku murongo umwe bahita bamujyana mu iyo kadire yacu ariko sinizera ko bashobora kuba benshi nabo ni bake kuko bose bafite iyo ngengabitekerezo ya Kagame niyo mpamvu usanga bayishyizemo abantu benshi naho ubundi nizera ko buri hantu hose abo babongamiye cyane n'abavuga ururimi rwacu rw'igihutu ahanini
noneho wagera ku bundi bwoko uwo babona atabumviye niwe bagenderaho, naho ubundi urebye abo babogamira cyane ni twewe, bavuga ko tubabogamiye bagamije yatsembatsemba byo kugira ngo batumareho. General Gentil, ikindi kibazo hano mfite mbere ko dusoza nyine kandi ngushimire, n'abantu baba tubaza batari ko tuzi neza yuko Conseil de Sécurité yahaye MONUSCO ubasha bwo kurwana no gusupportinga FARDC, tukaba tubona n'iriya summit DRC muri Congo, tukaba tubona diploma y'ingabo z'Abarundi muri Congo, bati muzatubarize izo ngabo z'amahanga nazo zobserva CCRF cyangwa zitegereje andi mabwiriza, nk'amakuru wawe wenda waba ufite niba utamena ibanga ry'akazi, izi ngabo z'amahanga ziri hariya abaturage ba Kongo ari be biteze ko nako niko biri zifite manda offensive yo kuba zirwana, ariko abaturage n'abadeplace bakavuga bati ntabwo turabona umusaruro wabo. Nkawe uri kuri ku rugamba niba ari cyo umva bivuga ariko utamenye amabanga y'akazi, ngomba no guprotege information z'akazi wa mugani, ariko abantu bashaka kubaza bati izi ngabo z'amahanga zifite manda ya offensive kubera icyo abaturage bavuga bati umusaruro wabo ntugaragara. Icyo ntabwo nakinjiramo birebire, ariko icyo nzi cyo akimuhana ngo kaze imvura ihise, ntabwo twarindira ngo barariho badufasha, twe ubwacu tugomba kumanda twakwifasha, nibabona naho hari aho tugejeje wenda byibuze nibwo bazaza badukurikiye, naye ibyabo rwose ntabwo mbikurikira kuko nizera ko twe dufite imbaraga na ni ngombwa ko tugomba kugaruza iwacu, bariyabo kabisa ntabwo nkurikira ibyabo kuko n'abahandi bashobora kuba bafite nabo ingamba zabo. Urabona ko mu gihe cyakize yase yaraje bavuga ko ije kurinda umutekano ntacyo yatumariye, n'abandi rero bashobora kuba uko nguko, ibyo ngibyo ntabwo tubiha agaciro. Ukomoje kuri yese ariko twanavuga n'ingabo z'Abagande, ejo bundi nabonye societe civile yongera kwikoma ingabo z'Abagande ziri muri MONUSCO, ariko mu iperereza nakoze twakoze no kuri radita ukatwasanze ingabo z'Abagande zitarigeze ziva muri Congo kuva igihe nyine n'ingabo zo muri yese zagendaga. Mwebwe iyo muvuga urugamba mu Rwanda numva munavuga yuko mu Rwanda n'Abagande hari Abagande bafatirwa ku rugamba cyangwa hari abo bicirwa ku rugamba, ku buryo wanabishimangira ko iyo tuvuga ko ari RDF mu Rwanda nayo ingabo za UPDF kuko mwamurwa nazo ku rugamba, hari nabo mufata ku rugamba ku buryo mwabagaragaza nk'imfungwa z'intambara? Si umwe cyangwa babiri, si n'abakeya, twishe benshi, hanafashwe benshi tena bagaragara. Si ukuvuga rero ngo hari ibyo bakora hano muri Congo, nibyo tukubyira ni ukuri kandi ibyo nkubyira ni ibintu niboneyeho kandi nshimangira. Muri iyi minsi leta ya Uganda yafashe umwe mu bayobozi ba RDF 23 mu nkambi zo muri Uganda, yarimo arekwita urubyiruko, nabonye no mu inama ya minisitiri yabaye kuri wa gatanu ikinshasa muri Congo. Minisitiri w'ingabo wa Congo yashimangiye ko uyu mukadre wa AFC 23 RDF yafatiwe muri Uganda, bavuga ko ari ikintu gishimishije kuba Uganda yabitangiye gufata abayobozi ba M23 AFC. Ariko se kuri mwebwe mwavuga ko ari intsinzi yuko Uganda yabigize abifata, kuko urambwira uti hari abo mufatari n'abandi bagwa ku rugamba, abo si abaturage basanzwe batandukanye na UPDF yabiri muri Uganda, ingabo za Uganda? Ibya politike ni ibintu birebire, ukurikiranye hari akantu kajya kagenda gahitwamo akandi. Rero iyo bavuze uko nguko ni guki badafata ba makenga, kandi dufite amakuru neza ko bakorera inama muri Uganda, kuki badafata bariya bananga nanga ahora muri Uganda igihe cyose turabikurikira, kuki batamufata? Ako ni akantu ko kugira ngo badushyire agasashi mu maso, abakongomani bagumye babe mu rujijo ntibamenye uko ibintu birimo kugenda. Ubu twamaze kubimenya buri kintu cyose, ntabwo ubu ngubu ushobora kutubeshya, turakurikira guhera amanywa na nijoro, tuba turi gukurikira ibyo mu Buganda byose uko bavuze ngo barakurikira ibya Kongo, natwe ubu ngubu twamaze kugira iterambere, turakurikira buri kimwe cyose, ntacyo rero bashobora kutubeshya. Iyo ureba ibyegeranyo ruca ikora isaba yuko zone ziri okipe na 23 zaba ari ekipere ikira presha ku butegetsi, wareba nka teritwari ya Rutshuru guhera za Sarambwe, Cyanzuru, Nyoni n'ahandi n'ahandi, izi ni sinzirimo mu byitari gupoma ariko zigera kuri 63 ivuga iti turekipere ubutaka bwacu,
ukaza nanone ukajya muri Masisi, Kicanga, Mweso, Kirorirwe, Gashuga, Kingi, ziragenda zikagera muri 20, ukamanuka ukagera mu bindi bice bitandukanye. Abantu baribaza bati ahantu hose ingano yaho bisaba akazi gakomeye kugira ngo muzahare ikipere cyangwa azagarurizwe abadeplase basubire mu bice bitandukanye. Tugara ku musozo, n'icyo wabwira abadeplase bakomoka muri ba bice byose bifitwe na 23 RDF, icyo ikizere mwamubaha cyo kuzasubira mu byabo buvana bwangu? Hari asa ahantu hanini kandi hanateye n'ubwoba, ndagira ngo igihe cya RCD uza ahantu bari bafashe za province n'izindi, harasi nizera ntibarafata n'inusu ya province. Rero hariya ku mbaraga dufite no ku bushobozi dufite ni iminsi mikeya, kandi tuzabikora. Turafite imbaraga, mu gihe gicyaraza baharangiye tuzaba twahisubije. None general, uravuga ngo ni ahantu hato ku buryo mwahisubiza mu gihe gitoya? Reka bona duhere muri territoire ya Masisi, Kicanga, Mweso, Kirorirwe, Kashuga, Kingi, Mushaki, Malehe, Kaluba, Sasa, Kiroche, Lutobogo, Mirambi, Mutanda, Rubaya, Ngungu, Mitumbala, Rushoga, Bihambwe. Uravuga tare hano hantu hato mwahigarura mu gihe gito cyane, ntabwo je bwa finyizi neza cyangwa ingano y'uko hareshya, ariko uratanga icyizere ko mwahigarura mu gihe gito cyane. Hano ni muri cyuru gusa mubajije aho hose mubwira na hantu hake cyane turashobora. Uko uhumva hari na hamwe dushobora gukubita umunsi umwe, ukumva ahantu nk'amarokarita ngahe gaviremo icyarimwe umunsi umwe, kuko ni iwacu n'ahantu twakuriye ndahazi. Ubundi ubusanzwe bavuga ngo intambara niko na zose turazizi, aho twacariwe hose wakumva uyu munsi nageze n'igicyanga, wakumva nageze muri Rucuru. Rero ha hose kwagera naho tuvugiye, kandi nta nubwo biduteye, nzi ko ni iminsi mike dushobora kwarwana tukahigarurira. Urakoze cyane General Jean Titungane kuba bemeye kuganira na Ditahuka, na hadushoreje kuri mugoroba kugira ngo amasaha iwanyu arakuze, ariko ngo nkurarikira ko tuzakomeza mu minsi iri imbere kuko inisije abantu bakomeje kuganiraho. Ndagira ngo ushimire rero niba ari ubutumwa ufite wabwira abaduteze amatwi dusoza, nkagushimira kuba witabiriye kino kiganiro. Namwe murakoze. Ubutumwa natanga ni ukugira ngo abantu tugomye twishyire kumwe, abavuga ururimi rw'igihutu ndetse n'ababantu bose tugashyira kumwe, tukarwanya umwanzi mpaka tumuranduye imizi, atari bya bintu byo gutemera hejuru, kuko tuzi yaturuka niyava. Nicyo nakwifuriza abantu, ndetse namwe mbifuriza ibihe byiza. Arakoze cyane. Twaganiraga na General Jean Titungane, akaba ari umuzalendo VDP aho ari ku rugamba mu bice bitandukanye muri Nord Kivu. Mwakoze cyane mwese mwateze amatwi kuri iyi ngingo. Ufite igitekerezo cyifuza kuri iki kiganiro wandikira radio@gmail.com, tukazabigarukaho mu minsi iri imbere, kuko nabasabye ko bajya batubwira amakuru y'urugamba, kandi nabasaba gukora subscribe na share kuko amakuru y'urugamba muyumva kuri radio. Mwakoze cyane. Ces détonations sont la cloche qui a réveillé la conscience collective et amplifié la sonorité de la résistance des jeunes du Nord Kivu face à des innombrables guerres planifiées contre leur patrie dans des pays voisins. Depuis 2022, de nombreux groupes de résistance ont vu les jours dans presque tous les coins du Nord Kivu pour faire face à la rébellion du M23 dont les Nations Unies, l'Union Européenne et surtout les gouvernements congolais attribuent les parrainages au Rwanda. Aujourd'hui, nous partons dans les collines de Masisi à la rencontre d'un résistant qui, malgré son jeune âge, portait sur ses épaules les poids du général chargé des opérations militaires du groupe d'autodéfense Union des Patriotes Congolais pour la Révolution Nationale, UPCRN en sigle, dont le général Kagiri est le numéro 1. Depuis le début de la guerre du M23, ce commandant a su garder sa face hors des caméras. Pourtant, l'un des combattants très appréciés par les populations de son entité de par sa détermination et volonté manifeste à défendre leur terre. C'est l'histoire d'un jeune leader révolté par la souffrance que traversent ses parents, frères et sœurs.
C'est le malheur qui nous a motivés à rejoindre la résistance. Nous avons longtemps été menacés par les rebelles du M23 venus du Rwanda et pour cela, nous avons regagné la brousse malgré nous. Nous sommes encore trop jeunes, mais nous ne voulons pas voir notre pays passer sous l'emprise des étrangers. Sur ces collines, théâtre des combats quasiment en permanence, nous avons de la chance que cette journée soit calme. L'autoproclamé général Gentil Tuungane qui nous a accueillis dans la cité nous conduira par la suite dans une position militaire située à quelques kilomètres de marche plus loin dans la montagne. Mais sur la route, il s'arrêtait intempestivement pour échanger quelques mots avec les civils. Défendre leur terre de l'emprise des agresseurs, c'est la motivation ultime du général Gentil. Nous n'avons pas peur de la mort car nous avons décidé de défendre notre pays à n'importe quel prix. Nous n'avons pas un autre pays à part celui-ci. À 14h, c'est l'heure de faire la relève des troupes sur différentes lignes de front. Après les repas, les troupes se réunissent pour entonner quelques chants d'honneur et de morale avant de partir au combat. Avant le déploiement, le général rappelle à ses troupes les pourquoi de leur engagement dans la résistance et quelques notions du droit international humanitaire. L'ennemi qui est venu nous agresser dans notre pays sera poursuivi jusqu'à son dernier retranchement. Nous le poursuivrons jusqu'à la fin. Ne vous découragez pas, car même s'il occupe toutes ces collines qui nous entourent aujourd'hui, nous finirons par les déloger et les ramener chez lui. Cette terre appartient à nos ancêtres et par la suite à nous. C'est pourquoi nous sommes engagés pour combattre l'ennemi et non tracasser les civils comme des vrais patriotes. Après avoir mangé et tenir une causerie morale, les troupes se rendent au front. Pour nourrir toutes ces bouches, les habitants rassemblent au quotidien des vivres qu'ils amènent dans chaque position militaire de ces Wazalendo. Nos parents, qui comprennent déjà la lutte que nous menons, se mobilisent et nous amènent des vivres récoltés dans nos champs pour notre survie. Et pour s'équiper en munitions, ces jeunes profitent de l'avantage de la maîtrise du territoire pour tendre des embuscades aux rebelles et remplir leurs dépôts d'armes. Ces collines nous appartiennent et lorsque l'ennemi arrive avec des munitions, vu qu'il a beaucoup de soutien, nous lui tendons des embuscades pour récupérer de leurs équipements. En plus, bien évidemment, du coup de pouce logistique qu'ils reçoivent de l'armée congolaise, bien que ces résistants les reconnaissent toujours difficilement dans les médias. Cette résistance qui était décriée au départ par de nombreux parents de la région qui ne supportaient pas de voir leurs enfants prendre des armes est actuellement saluée et encouragée par ces mêmes parents. Tant